Nibyo, icyo gihe reka nyikwibutse rwose. Igihe kigera ababyeyi bawe bakananirwa ko kwitaho uko bikwiye, ni igihe uba utangiye gutera intambwe no yo gukura. Nimvuga gukura, ubyumve muri ubu buryo. Ni cya gihe uba ugejeje igihe ushobora kujya kwiga hamwe n'abandi bana. Nibyo, aha ngaha noneho biba bigeze aho bikomeye cyane, kandi uba ugomba kwiga uko byamera kose. Nibyo, birumvikana neza ko aha ngaha uri mu muryango utifashije rwose. Nta bushobozi, nta nanga rwose. Gusa ababyeyi bawe bo barabizi cyane. Gusa wowe ntuba urasobanukirwa neza, ariko n'ubundi uba uri mu nzira yo kubimenya. Nibyo rwose. Bitangira bakujyana ku ishuri kujya kwiga kimwe nk'abandi bana. Ku munsi wa mbere bikaba byiza, kuko biba ari ubwa mbere rwose. Na ndetse urishima cyane kandi ukanezerwa. Nibyo, aha ngaha uba wishimira ko noneho ubonye ahantu uzajya uhurira n'abana bagenzi bawe, mukigana na ndetse mukanakina. Nibyo, biba binejeje rwose. Umunsi wa mbere uriga ugataha wishimye, ku munsi wa kabiri naho ukiga ugataha unezerewe rwose. Yewe na ndetse no ku munsi wa gatatu bikabuko. Aha igihembwe kirangira neza wiga neza kandi unezerewe rwose. Nibyo, aha birumvikana ko mbere yo gutangiza umwana ku ishuri babanza kumwishyurira amafaranga y'ishuri yose. Nibyo, nibyo rwose. Gusa mu gihembwe cya kabiri si uko bigenda. Utangira kumenya ko bikomeye kandi cyane iyo noneho amafaranga y'ishuri atangiye kubura, cyangwa se nanone ababyeyi bawe bagatangira kwishyura nabi. Nibyo, gusa nanone wibuke ko aha ngaha ko atari ikibazo cy'ababyeyi. Nibyo rwose, iki kiba ari ikibazo cy'ubushobozi. Nibyo, aha nk'umwana abura icyo akora akihangana nyine. Kumenya ko bikomeye kandi cyane no ku ishuri ntibaba bakikureba neza. Aha birahita byumvikana neza. Nawe urabyumva nyine ko umwana wishyuye n'utarishyuye ko batarebwa kimwe. Nibyo, aha wisanga uri wenyine ku myaka yawe mike uba ufite rwose, ugatangira kwigunga ndetse na twa ducuti twawe tugatangira kugushiraho tuvuga tuti: dore wa mwana iwabo batajya bishyurira, ati iwabo n'abatindi rwose, uriya ntakwiriye kuba inshuti yacu. Nibyo, aha nk'umwana urumirwa nyine. Gusa aha nanone tuba turi ku mwaka wa mbere. Nimvuga umwaka wa mbere wumve primary cyangwa se primary. Primary ni amashuri abanza. Nibyo, birumvikana neza ko hano uri hagati y'imyaka 5 n'6. Ibi nimbivuga abanyamujyi baranseka rwose. Abana bavukiye mu mujyi, mu gisirimu, baranseka. Nibyo, impamvu bashobora kunseka cyangwa se impamvu barimo banseka nuko abana b'abasirimu batangira kwiga kuva ku mwaka umwe kugeza kuri 3. Nibyo, aha rwose byabaga bimeze nk'inzozi mu gihe cyacu cyashize. Nibyo, aha rwose baba bari mu ishuri. Nibyo, kera si uko byagendaga. Twatangiraga kwiga dufite kuva ku mwaka umwe kugeza ku myaka 7. Abenshi muri twe twabayeho mu gihe cyashize, turabizi neza ko rwose bamwe muri twe batangiye kwiga kuva ku myaka 6 kugeza kuri 7. Nibyo, 7 yabaga ari nk'imyaka ntarengwa nabwo ku babyeyi rwose ubwo basirimutse. Nibyo, ntago nibeshye rwose. Kuko nanjye uri mubabwira ibi ngibi nuko natangiye kwiga ngana. Nibyo, bisa nkaho bidashoboka cyangwa se nkaho bitumvikana, ariko nibyo rwose. Aha noneho uba utangiye kubona ko mu rugo hari ikibazo cy'inzara. Nibyo, utangira kuva ku ishuri utariye, wagera no mu rugo ugasanga ntibarateka rwose. Ku ishuri ntibaba bakikugaburira
kuko nyine nubundi ubutarishyuye. Niyo babiguhaye kandi biba ari kubw'impuhwe kuko ntuba warishyuye nyine. Nibyo rwose. Aha noneho iyo utashye wirukira mu biti by'imyembe nayo idahiye rwose, ugatangira gushakamo ibitumbwe nuko ugahekenya ukaramira igifu. Nibyo, gusa nyuma yo kuva muri icyo giti mu byukuri hari ikindi kintu kidasanzwe kandi gikomeye cyane gikurikira nyuma y'ibyo.